Mu ijoro ryo kuri uyu wa kane asaga saa sita mu mudugudu w'isangano mu kagari ka Gatenga ho mu murenge wa Gatenga nibwo humvikanye inkuru y'umudamu witwa Riete yatakaga avuga ko ngo umugabo we arimo amuhondagura imigeri mu nda bityo abaturage batuye muri ako gace bose ngo bagasohoka bakaza kureba ibibaye bagasanga uyu mugabo arimo ariruka gusa bakaza kumufata uyu mudamu yatabazaga muri ubu buryo Uyu ni umusore ubana n'uyu mudamu watabazaga mu gipangu yadutangarije uko yumvise iby'induru ndetse anavuga ko uyu mugabo asanzwe atera uyu mugore mu rugo iwe ngo akamuhondagura undi byatangiye ho masasita z'ijuru nibwo twatangiye kumva umuntu ari gutabaza ari kuvuza induru agonga atabaza dusohoka twirukanka tujya gutabara watuhageze tubona umugabo arimo arita umugore inda yamukubita imigeri yo mu nda atimbagura ibintu byinshi bikomeye ubwo no kujyaho tubakiza kumva avuga ngo amubonye ava ku kimoto ngo ikimoto arimo aramwita inda yamukubita byari byadushobeye niko kujyamo tugatabara gusa n'ubundi mu busanzwe uyu mugabo si ubwa mbere akubise uyu mugore asanzwe amukubita si rimwe si kabiri tubatabara gusa n'ubundi pe muri ino karitsiye mu Gatenga rwose tuhahora induru iyo tutari ku nkeke z'abashakanye nk'aba ngaba babanye mu buryo budasobanutse tuba turi kumva izindi nduru ibisambo iki yewe nta nkeke turi ku nkeke rwose tumerewe nabi pe Ibi ntago byarangiriye ahaye umugabo bamufashe bamujyana ku biro by'uyu murenge wa Gatenga bamugejejeyo ashaka gutoroka ariko biranga ariko abari bari ku ruhande rw'uyu mugabo ndetse n'uyu mudamu nabo bafatana mu mashingo bashaka kurwana bavuga ko ngo uyu mugabo arimo arengana ako amurakuye mana wa mura kure ma Si ubwa mbere muri aka gace hagaragaye umutekano muke cyane ko no mu minsi yashize twabagejejeho inkuru y'umukobwa wari wafashe umuhungu bari bararanye ngo yamwemereye ko aza kumuha ibihumbi 30 gusa nabimuhe ariko nanone ngo uyu mugabo wakubitaga uyu mugore we ngo ntago babana uyu mugore yimukiye muri aka gace vuba ariko ngo bafitanye umwana umwe ngari nawo uyu mugabo ngo yazaga kureba aha abaturage bo bavuga ko muri aka gace ngo hakwiye gukazwa umutekano mu gihe BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gatenga ariko ntibyadukundira nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Uyu ni umubyeyi witwa Mahoro Beatrice utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Musezero mu mudugudu w'Amajyambere ukora akazi ko gucuruza ubucuruzi butemewe mu mujyi wa Kigali buzwi nk'ubuzunguzayo wagize umutima wo gutoragura umukecuru uri mu kigero cy'imyaka 80 witwa Mukamusa Nestelia nk'uko asobanura uko byagenze kugera agashobora kuba yamutoragura umukecuru naramwegereye imodoka yari igiye kumugonga ndamubaza ati se mukecuru imodoka kigiye kukugonga uri guturuka iruhande rwe hari abahungu babiri ndababaza ati ko mukecuru wanyu mutari kumwitaho barambwira ngo nago ari umukecuru wabo ati ndangije ndamwegera namaza tuvuye he arambwira ngo nje kureba umwana wanje bita mukaru bibi ndamubwira ati se atuye ahaganaga akambwira ngo ayindege zigurukira ubundi akambwira ngo hani imbere ndangije umukecuru
ikintu nakoze niki narakomeje ndamufata mu biruhande bigeze nka saa 3 n'igice mpamagara mudugudu mudugudu arambira ati rero dore ubu burije ntago twamenya aho aturutse mufata umujyane mu rugo tuzareba ikibazo cye ejo ubwo buracya kecuru ndamugumana baza hashira nk'amezi abiri hashize amezi abiri abayobozi baraza baramureba bamaze kumureba bamubaza aho yaturutse barambwira ngo bagiye gushyira kuri groupe ngo barebe ko bamenya aho yaturutse ngiye kubaza abayobozi barambwira ngo barashyize kuri groupe babura nyirawe ngo none ngo bari kumushakira ukuntu yajya mu bakirikuta ubwo abakirikuta ngerageje kubabaza tese igisubizo barabaha n'ikihe bansobanura yuko bategereje kumushakira mituweli mituweli rero yabaye imbogamizi kubera ko nta cyangombwa afite kandi ntabwo bamukorera mituweli adafite ikimukomokaho amazina yakubwira ko yitwa amazina ambwira ko yitwa Mukamusa Nasteria nawe uramubaza urumva akambwira ko yitwa akambwira ko mama we yitwa Nzakabita akambwira ko umukobwa we yitwa Mukarubibi nama turi kumwe ayo mazina ni kahora yavuga akomeza agaragaza ko kuri ubu imibereho y'uyu mukecuru ndetse nawe ikomeje kugenda irushaho kugorana ndetse agasaba abagira neza kuba bamufasha kugira ngo uyu mubyeyi ashobore kuba yabona inkomoko ye nuko bamfasha bakamushakira mituweli mu gihe tugitegereje ko umufata yaboneka ariko ikindi cya kabiri nta n'imyenda afite mwamfasha n'umuntu ufite umutima w'urukundo kuko nange urumva imibereho yange n'ahantu ngwishe dorahomba icyo nkora ncuruza gataru nako ndakakwereka ariko njyewe mu gihe abayobozi bakimfasha kugira ngo tumenye inkomoko ye umuntu ufite umutima ukunda yamfasha imyenda uburumva umukecuru shitinya abana basasiraga niyo ndi kumuryamishaho urumva abana banjye bo navuze ta kugira umukecuru arare hasi abana baryama hasi ariko umukecuru akagira gute akagira umutekano ayo mashize ubuyobozi ari cyo bwigeze bugufasha bwo ubona bazabashobora kuba bakemura ikibazo umukecuru bakagaragaza inkomoko ye uyu munsi wa none ubuyobozi nagerageje kugenda mbibabwira icyo bamfashije nabagerageje babwira kadabashije kujya kuri toilette nawe urabibona n'abaturanyi bakubwira kuko babibona uko mutunganya noneho ubuyobozi burambwira ati tugiye kuba tuguhaya amafaranga ugende umugurire ibyo kwifashisha uje umugira umubinde amayumi 50 ndagenda mugurira bino byo kurangika nanamwitaho mwishyurira amata abantu dufata amata hariya kuko akunda amata akunda utuntu dushyushye urumva ko ari umukecuru mu byukuri iyo umuhaye n'ibintu bitari byiza arakubwira ati na musinga kazubayeho nabi ati mfura ipfana ubufura ubwo rero nkanjye mu mibereho yanjye haramutse hari umugira neza koko ufite umutima ukunda imbogamizi mfite ya mbere kumwohagira afashe mu myenda yanjye mfite ndayimwambika ariko nayo ntago nkubeshya si yari myinshi yenda mbonye icyo najya mwambika mu gihe dutegereje uwamutwara yaba bimfashije akagira imibereho myiza akabona ko abantu batamwanze akabona urukundo ikindi nifuza ni uko abantu bakomeza kumuba hafi bakajya bamusura bakamuganiriza kuko uyu munsi wa none ni ngiye umuganiriza mva hano saa 10 kuko sinyigenda kumanywa icyo nicyo kibazo nari mfite mukamfasha ni mu gihe twagerageje kuganira n'uyu mubyeyi uvuga ko twese teri yamaze agenda dusubiza mu magambo yagira ati mama wawe ngo yitwaga Zakabita Okay. Hano hamaze igihe kingana gute? Hamaze igihe da. Njyewe se ko ngira amazinda. Njyewe ngira n'amazinda. Ugira n'amazinda. Ndi umusinga kazi. Yego. Ku murongo wa telefoni tweze tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gisozi ariwe Musa Songwe Providence maze atubwira ko nk'ubuyobozi bashakishije inkomoko y'uyu mubyeyi bakaza kuyibura gusa kuri ubu ngubu nk'ubuyobozi bakaba bagiye kumujyana mu bigo birera abageze mu zabukuru by'abihaye Imana ikibazo turakizi famiye kugeza uyu munsi ntabwo turayibona ariko hari ababikira bagiye kumwakira twari turi muri procedure yo kumushakira kuko nta cyangombwa na kimwe bamufasha afite turi muri procedure yo kumushakira indangamuntu kugira ngo abone n'uko yishyura mituweli abone uko yihuza abo babikira ngo bamutwara adafite icyangombwa ubwo rero kuri NIDA hari dosiye bari badutumye kuvuga ngo ni ugushaka imyirondoro igenekereje niko tubyita kuko ntabwo tuzi egizagitire imyirondoro ye kugira ngo abone uko yabona uburyo bwo kubona mituweli de sante iyo uganiriye nawe wumva ashobora kuba ari nka yenda yarabanaga nk'abuzukuru bene bakabaza bakamuta muri Kigali akararongotana
nisanga gutyo ariko ngo hari ababikira bakaributa bagiye kumutujyana kugira ngo bamufashe kuva yagera impuzi naha uva nyine uwo mukire damu yamwakira yabitugejeho nkamumumaranye n'icyumweru dutangira gushakisha dutanga amatangazo famiye nyine ntiyaboneka urumva n'ubundi ikigaragara bashobora kuba baramwikuyeho ku bushake ni mu gihe kuri ubu umubyeyi bigaragara yuko akuze cyane n'imyaka 40 navuga akaba ashobora kuba yirengeje dore ko nta n'ikintu na kimwe yibuka Remy Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Ni kuri wa mbere nubwo uhagarara igihugu cyangwa mu Rwanda ariwe Eduardo Firmino Octavio yagiranye ikiganiro n'itangazamakuru abonera ko kugaragaza aho igihugu cye gihagaze kuri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Mukuru w'igihugu cyacu afite akazi gakomeye ariko karashoboka twizera ko hari ibyo bazageraho kandi bizafasha mu guhuza impande ziri guhangana muri iki kibazo dufite icyizere cyuko hari ikizagerwaho nubwo hari ikibazo mureke dutegereze ibizava muri ubu buhuza kandi twizeye ko hari icyo bizatanga umwarimu wigisha politike n'ububanyi n'amahanga Dr. Ismail Bucyana waruri muri iki kiganiro nawe yagize ati uvuga uruhare dufite nkaba academician cyangwa se abarezi muri za secondaire na za university aya ni amahirwe kuri twebwe nk'abanyarwanda kuba Angola na Rwanda tushobora kugendera kuri icyo nakwita relationship cyangwa se guhuza u Rwanda na Angola tukaba dushobora kuba twagira amahirwe yo kuhuza n'abarimu bavuye muri Angola nabo mu Rwanda rero kugira ngo turebe ibibazo bimwe Afurika igiye ifite cyane cyane ko turi kwishimira cyangwa isabukuru y'imyaka 47 igihugu cya Angola kimaze mu by'ukuri turagira ngo Angola n'u Rwanda nk'abarimu nk'abarezi dutangire ikintu cya Pan-Africanism twirirwa tuvuga ko dushobora no kwishyira mu bikorwa kuba bitangiye hagati ya Angola na n'u Rwanda numva ko ari opportunity cyangwa se amahirwe twaba tugize ari ku banyeshuri bacu ari ku barimu ashobora kuba exchange ndetse no ku bacuruzi nk'uko nyakubahwa ambasada wa Angola yabivuze uburyo hagiye kubaho uruhererekane rwo kujya ingendo hagati y'indege hagati y'u Rwanda na Angola urumva ko byaba ikintu cyiza cyane so muri ni muri urwo rwego rero nk'abanyamakuru twumva twakoresha platform yo kugira ngo ubufatanye hagati y'u Rwanda na Angola tube twabubyazamo amahirwe mu gihe kizaza Ni mu gihe iki kiganiro cy'aho abanyamakuru cyagarutse mu kwizihiza umunsi Angola yabonye ubwigenge ni umunsi usanzwe wizihizwa tariki ya 11 Ugushyingo buri mwaka ariko kubera yuko uyu mwaka w'ibihumbi 2022 wahuriranye n'uruzinduko perezida Angola yari yagiriye mu Rwanda byatumye umunsi w'imirirwa tariki ya 15 Ugushyingo kuri uyu wa kabiri ukazarangwa n'ibiganiro bikubiyemo uko u Rwanda na Angola byarushaho gukorana mu nzego zitandukanye harimo ubushakashatsi mu by'ubukungu Remy Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali